Mukomere cyane n'umukunzi wanyu makono ngiye kubaramutsa kuri uyu munsi ku itariki ya 29 z'ukwa 12 uyu mwaka turi gusoza turi guheraheza ni saa 7:08 za mu gitondo ubwo n'izijoro niko wacu babivuga hano muri Houston Texas ndabaramukije rero kandi kubera ko nari maze igihe kirekire ndakora ibiganiro byerekeranye ubutumwa n'ibitekerezo byanyu nuko nabivuze mu kiganiro cyatambutse rero hari abantu nashimiye abantu harimo ntabwo igitabo cyanjye cya coding ufite hano harimo umuntu witwa Gambia n'izina rye tuziranyeho hari umuntu bita Kinshasa nawe ariyumva hari umuntu nawe ejo nashimiye umuntu wohereje amadolari yiwe kuri Cash App nawe yumve ko ubutumwa bwiwe nabwakiriye nk'uko nabivuze ejo ariko uyu munsi rero ndagira ngo mbanze mbagezeho ikiganiro kijyanye n'intore kiganiro kijyanye n'uburyo baducengera gute bigenda bite bifashishije intwaro ariko kandi ubutumwa n'ibitekerezo byanyu by'uyu munsi ndagira ngo abari byo ntukaho kubera ko abantu bamaze kunyandikira ubutumwa n'ibitekerezo birenze bitanu ariko kandi hari abantu akenshi bakampamagara mu by'ukuri mumve ko nawe uri mako wagushyira ahangaha ndamya neza ko utajya witaba telefoni zose ngiye kwitaba telefoni najya nitaba telefoni gusa bikarangira nta kindi kintu nkoze biba byiza rero yinyandikiye igitekerezo ukagishyiraho nkaba nagisomera abantu niba ari ubuzima busanzwe ukambwira ati ngiye ntabwo ari ibyo ngibyo nkabimenya tugana gahunda tukiganirira ariko kubijyanye n'urugamba sinajya nitaba telefoni iyo ariyo yose ikindi mwibuke neza
ngo burya Eva iyo ataza gusubizanya n'inzoka nta cyari kuba hari ibiganiro nirinda kubera ko mbananga ko umuntu ashobora kumvana mu murongo cyangwa mukuri nkagenda kumaranga mutima ariko ibyanditswe bati ndi iki gitekerezo cyangwa iki republic kitarimeze guhindura ibitekerezo byanjye aho tubyumva kimwe ari muvandimwe rero wanyoreje ubutumwa reka mbusome mbangura kugira ngo sintinde kuko ibiganiro nabyo bifashe umwanya kenshi usanga n'ubyumva ararambirwa kandi ubwo bunebwe tubwiyiziho hari ya kandi ka video umuvandimwe yaranyoherereje rero anyereza ka video ku muzungu uvuga ati bibera mu Rwanda nibiki kubona ihene bazambika maske mu gihugu gifite 2.0 bafite kabiri kwijana gusa ya covid ibi ni ukuri uriya muzungu rero wabona ko abazungu ntabwo bagenda gusa ariko nuwambitse ziriya hene maske nawe ashobora kubikora mu bujiji atari na leta yimubwiye ariko ariyo myumvire niyo myumvire mu baturage kaba ati ihene yanjye yapfa abana baragira akayambika maske ariko byasekeje umuzungu urabona ko abaza kubireba mu byitegereze murabibona noneho rero hari umuvandimwe wanyandikiye iki kintu gikomeye cyane ikintu gishobora guteza umwiryane muri opposition ariko nge nta nababwiye ko nta kintu ntenya kuvuga ngo abantu bataza kuba ngo byagenze bite iki kintu kiravuga ku muntu ukomeye cyane narwo tuzi umuntu ukomeye cyane gese nshobora kwemera ko ibintu nk'ibi ngibi rero bishobora kugenda ku nguku dore uko bimeze ngo niba ari CVM kanki kwa bivuze ariko undi we yabyanditse agira gutya mvuze madamu mwizi nanone ntabwo njye nkunda kuvuga madamu mwizi n'undi mu bisanzwe okay aragira ati niba ari kuri dero ku rutare ngo se kamana ni umunyarwanda wavukiye i Rwanda wahoze akora mu nzego za leta kugeza igihe aserewe ku mirimo ye buri asezewe ku mirimo ye ngo kubwa kagambane kubera ko umwanya we washakwaga na benshi muri 2018 mbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana maze iminsi muri kiri biganiro bitambuka ku maradiyo atandukanye aho abantu bashinja bagenzi babo kuba ngo bihishe mu mashyaka arwanya leta ngo ariko bakitwara nk'abakorera inkotanyi abandi bakagaragaza ukwitanga kudasanzwe mu barwanya leta bikazarangira dutungwe nuko birangiye bisubiriye i Kigali ingero uwazirondora ntiyazirangiza uhereye kuri ba rwarakabije n'abandi nge ikimeye kwandika nuko umva buri gihe uko hari ikibaye abantu baza kurira kuri za YouTube ngo baratunguye cyangwa baratunguye ibyo nabyumvise kuva muri 99 duterwa kugeza na n'ubu iki kibazo nge mbona giterwa ahanini no kwiheba kw'abanyarwanda kw'abarwanya leta basamira hejuru uje wese ugaragaza ubukana mu kurwanya leta bakabagira ibitangaza bikarangira bagaragaye ko byari ugutesha abantu igihe mu gihe cyashize habayeho abanyamakuru nka ba Noble Marara na Kayumba Rugema n'umusesenguzi kuri radiyo Inkingi iyo wabaga utemeranyije nabo bantu bendaga kuguhitana ngo ukorera inyenzi ikiriho ni uko byarangiye aribo bikomye impunzi cyane cyane z'abahutu aho bamwe banashinjwa kuba baronse ingengabitekerezo ya jenoside nkababonye inyandiko Marara yakoze ashinja Placide Kayumba uyoboye FDL Inkingi byagoye benshi kumva ko ari we wabyanditse kuko igihe cyose iyi mikorere ariyo yarwanyaga igihe cyose abantu badafata umwanya wo kumenya abantu baje babagana mbere yo kuba inshingano izo arizo zose ntacyo abarwanya leta bazageraho munyihanganira amaso yanjye muri iyi minsi sinzi ikibazo afite nawe se umuntu araza ati munze Kigali bari banyije agatanga ubuhamya ku maradiyo nk'abiri yo kuri YouTube abantu bagasamara ngo babonye umuntu w'igitangaza uzanye igisubizo
nanga kwambara biriya birahuri ndabifite ariko ntabwo mbikunda muzajya mona nabishyize mujye munya ko burya nanye ndangiramiwe mumbabarire ugasanga umurongo abantu bamaranye imyaka irenze itanu bizeho neza batekerejeho barawutaye kubera umuntu winjiyemo umazemo amezi kubakurikira urugendo rwa Madame Victoire Ingabire muyibuka ubwo haburaga abantu bo kumwerekeza higaragaje umugabo wari uvuye mu Bufaransa witwa Ntawangundi wagaragaje ko ashaka kumwerekeza yaguriwe amatike ageze I Kigali biza kugaragara ko yari umuntu wari ubiziranyeho na FPL ibyo yabahaye n'umuntu wari wizewe na Ingabire nibo babizi icyo nshaka kugarukaho nuko nyuma yaho bigaragariye ko yababeshe ariwe abantu batangiye kwibaza uwo ari we no kumenya uburyo yahageze ikibazo no kwibaza impamvu ibi byose nta somo bibasigira kimwe mu bibazo nibaza cyane ni impamvu abantu badashishoza ngo bibaze ngo ese uyu muntu uzanye ubukana uvuga ko ahunze Kagame ahunze iki ararwanya Kagame kubera iki ubwo Kizito yitabaga Imana nabonye abantu benshi barahagurutse biyemeza kurwanya akarengane ndetse bamwe banahamenyera ko n'abahutu bapfuye ese abahutu umwe nta ntwari zanyu mugira ejo bundi yari Victoire haza Kizito idamange n'abandi ahubwo Victoire witanze agasiga umuryango we akanabifungirwa mutangira kumutuka bamwe mu by'ukuri mufite iyihe gahunda ndibuka ndi Rwanda ko twajyaga dusoma inkuru z'inyenyeri ya marara tukanareba ibiganiro bye amaradiyo arwanira kumuvugisha nk'umuntu udasanzwe tukumva ngo ahubwo mwamuhaye n'abahutu bo kumuba hafi ngo batazagira ikimukoraho yewe nawe mubitiye mu muhogo noneho twe iyo twabirebaga twibazaga uko mutekereza kuko usibye abantu babaye hanze nta muntu wabaye mu Rwanda wakwemera ko umututsi wabaye impunzi Uganda yaharanira ko abahutu bongera kugira ingufu zayobora n'umudugudu nyuma y'urupfu rwa Kizito nibwo natunguwe n'abantu batangira batagira ingano barakaye cyane ngo Kizito wabo baramwishe bamusabira no kuba umutagatifu nanjye byarambabaje kuko nkunda umuziki we n'inyigisho ze ariko se mwumvaga igihugu cyafashwe n'imbunda muzabaririmbira bakabarembuza ngo muze tugabane ni ukwigiza nkana nagira ngo mumbwire ukuntu umucikacumu w'umusope nk'uko babivuga wafataga abahutu nk'ibikoko yahindura uburyo ababona ngo kubera ko hapfuye Kizito mbere ye abapfaga ko yababonaga ntibari abantu ahandagira ngo munyunge neza nago ari uweza nguni cyangwa kugira uwo ndwanya ahubwo nifuza ko mwakwirinda kujya mwiyambika ubusa ngo ejo muzasange mwisama mwasandaye niba utarahunze ubwicanyi bwa FPL kubera ko uyirwanya wahunze nde kubera iki njye nabaye mu Rwanda ndanahakora kugeza 2018 aho byanze nkuramo akanje karenge hashize igihe gito mfunguwe ubu buhamya bwo nzabutanga ubwo ubwabo kuko hashize igihe gito mfunguwe kuko ubuhamya bwo nzabutanga ubwabo kuko ni inzira ndende ngarutse kubahunze njye rwose byangora kwemera ibyo umuntu avuga iyo abeshya ku mpamvu zatumye ahunga akaba arwanya leta ya Kagame ndafata urugero rw'umwana w'umukobwa witwa Mireye abewe uba Canada maze
iminsi mbona ku mbuga nkoranyambaga aho abantu bamugize umuntu waramira uburenganzira bwa muntu udasanzwe uri mu batutsi bake bagaragaza ko bababajwe cyane n'iyicwa ry'abahutu njye muzi mu Rwanda muri za commemoration za genocide ibyo yavugaga cyangwa yatekerezaga sindi bubimuvugireho ubwe arabizi nakurikije ubuhamya atanga nsanga hari ukuri atavuga bikaba byaraneye kwibaza nta nkotanyi yahunze n'abo bahutu avuga yumvaga akababaro kabo yari mu bavugaga ko abapfuye ari bake usibye no kuba naritabiriye bimwe mu bikorwa byo kwibuka yagaragayemo nakurikiranye bya hafi urubanza yavugwagamo kuko byari bifite aho bihurira n'akazi nakoraga Mire yari umwana w'umukobwa wari ufite complexe cyane y'izuru rye ryatumaga abarokotse n'abavuye hanze bamwe bashidikanya ku bututsi bwe ibintu byatumaga buri gihe akora uko ashobore ngo agaragaze ko ntahuye nabo atari n'abantu ahubwo nyuma yahungiye muri Canada avuye Uganda aho yari yarageze bahunga itotezwa we na mama we mu gihe cya Sebarenzi kimwe mu byatumye bahunga nuko bari inshuti z'umuryango wa Victory bayingana wishwe bikaba byari bikomereye abanyakibuye bose ukuri nuko nyuma yaho yagiye agaruka mu Rwanda kugeza muri 2015 ese icyo bari barahunze cyari kirangiye nubwo yari yarahunze ari umwana muri icyo gihe kumva ko umuntu wari mu bintu by'abase barenze byatumaga abantu bishisha nge rero impamvu ari we ntangaho urugero nuko ntemeranya n'impamvu avuga yatumye yongera guhunga no kurwanya ubutegetsi kuko bizarangira n'ubundi abasinzirije nk'abandi bose muri 2015 nari umwe mu bakozi bake b'abahutu bakoraga ku kibuga cy'indege i Kanombe ku itariki ya 13 Gashyantare 2015 ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kanombe Kigali polisi y'u Rwanda yahafatiye umudamu witwa Cecile Mukarukundo na mugenzi we Uwimana Sami bafite ibiyobyabwenge bizwi ku izina rya kokayine bifite agaciro ka miliyoni 772 z'amanyarwanda bakaba bari bafite ibyangombwa by'ububirigi bagenderaho muri izo ngendo zabo zo gucuruza ibiyobyabwenge bakaba barafashwe bavuye Entebbe ho muri Uganda uyu mudamu Cecile uvukana na nyina wa Mireye nawe uba Canada akaba yarakoranaga na Mireye arebe mu kuvana kokayine muri Uganda bakayizana mu Rwanda ariyo bagurukaga bayizanye mu bubirigi Mireye nk'umuntu wakoreshaga pasiporo ya Canada abantu batapfaga gukeka ko yaba ari mu manyanga azana kokayine mu bubirigi ahitwa Anvers nk'uko byagaragaye mu maperereza ngo iyo yayihagezaga bamuhaga amafaranga akayasubiza i Kigali Mireye iyo yazaga mu Rwanda byagaragaye ko yahamaraga igihe kinini cyarangwagamo ingendo yajyaga mu Bubiligi ahagurukiye i Kigali akenshi ntarenze iminsi ine ibi ndabivuga n'umuntu wari ufite aho muhurira n'ayo madosiye muri ako kazi kandi nari namuzi n'umuryango we nubwo tutari tuziranye ngo tugenderane nyuma yaho nyina wabo yafatanywe kokayine Mireye yahise yumva ko nawe ibyo byamenyekanye ko bashobora kuba baramuvuze mu bo bakoranaga kuva icyo gihe ntiyongeye kugaruka i Rwanda kuko yari afite ubwoba ko yahita afatwa nawe agafungwa ibi simbivuga kubera ko hari icyo mfa n'uyu mudamu gusa ndemeza ko igihe kigeze cyo kugira ngo abantu bakanguke bajye bareka kubakisha umucanga utarimo sima
kuri njye umuntu utangiye abesha icyo yahunze ntago nakwizera ko tuzafatanya kurwanya uwatumye duhunga twese kandi atari byo icyo ngamije ni ugukangurira abantu kudasimbukira ibiguruka byose maze iminsi numva ibiganiro ku musirikare witwa Major Frank Mugisha haba kuri radio ikamba mukanyi ko mutabazi no kwa murinda hano bamwe bati ntawuba abandi bati mu mutekamutwe n'ibindi ikibabaje ni uko abari abasangira ngendo ahubwo bisanga barimo baryana kubera umuntu batazi bose inshuti za Derek ngize ingaruka zo guhubukira ibije byose ko kugenda mbere atariko kugerayo mbere mwafasha akanya mugatekereza icyo muteze kubyo mugiye gukora nuwo mugiye kubikorana kizito yagambaniwe nande naha ndangirije igitekerezo cyanjye mbasaba kutazagira icyo mukuramo gusa inama nabagira mujye mufata akanya ko kwibaza icyo umuntu arwanira ese niba umuntu arwanira ko kizito yishwe namara kubyakira bizagenda bite nyuma ya aha rero muvandimwe yanyohereje n'amafoto nyine y'abana bahiye ubwo itekerezo ndagitanze ariko kubera uburebure bwacyo ntabwo ndibushyiraho igitekerezo cy'umuvandimwe wundi nabwo wampaye amakuru ajyanye n'iby'intore ambwira ati nyabona mwitonde n'iki bambwira ati witonde kuko uwo Mireye ni intore ibyo ngibyo mwabyumvise b'amateka ya Mireye ninde se yahunze iki ibyo si ibyanjye njyeyo mbisomye nk'uku ndashungura ngatekereza niyo mpamvu nababwiye ngo nta gurupe n'imwe njye mbamo ntushobora kumpamagara ngo tujye muri gurupe nk'uko nanjye ndashobora guhamagara umuntu ngo tujye kujya muri gurupe sinshobora uwazanye gurupe ninde agamije iki ese abo yatumije kubaka gurupe afite ubushobozi bwo kugenzura abantu ashobora guhamagara gurupe akayishinga afite umutima mwiza afite intumbero nziza ariko ugasanga ntafite ubushobozi bwa kontorore kumenya abari kumugana kare hari akanapostinze kuri ntuze kuri Facebook abantu barambaza ati bite ibaze kugira ngo umuntu anyandikire ibintu nka biriya ambwira ko hariho ngo igisosiyete ngo gikora mu buryo buri international ngo bashobora ngo nshobora kwiyunga banyinginze ngo miliyoni eshanu z'amadolari z'amanyarwanda ntabwo nzi kuzicuruza urajya kuma miliyoni eshanu z'amadolari ngo zimaze iki murekeraho ni byinshi cyane kandi ku matelefoni atandukanye ibyo rero urumva bene abo ngabo icyo baba bashaka ejo bavuga ko ni ibya kokayine oya ntabwo ari uko bimeze rero kandi ikindi mumenye ko isi abantu bakeneye amafaranga nuba n'umuntu uri kugenda ubunze amafaranga akubwira ko we hari uburyo afatamo amafaranga yabona ayagwiza akwereka inzira zoroshye jya umenya ko uwo muntu ari umwesikoro ariko kuri mako genda umva amafaranga ibyo bifaranga ni byinshi yewe ahubwo muzajye mugira makeya nayo ibyo bifaranga ni byinshi ntabyo nashobora ubwo ababonye kuri ntuza yanjye mwabibonye ikindi rero gitumye mbera kuri ntuza kuri iyi ubu butumwa ni igitekerezo cy'umuntu wakinyoherereje uyu munsi nagiye kagasoda se ndagafunguza iki uyu munsi nagiye umuntu yampamagara ngo ati mako ti nubwo uvuga ngo urakora ntabyo ukora kuko intore ziri gufungura amaduka hano ati hari umugore w'intore ati wafunguye iduka kuri wiri kuresi na Brea Forest ni kandi hamaze igihe rwose ati nyamara ukabeshya ngo hari ibyo ukora ati simbukira hariya hantu urebe simbabeshye mako njyewe nagiye mpasanga uwo umudamu ashobora kundamutsa mu byongereza mwari bwumve mvuga icyongereza ntacyo kamanze nshyiraho iryinyo numve ko agikomeye n'ubundi mwihangane mba nanze guhaguruka mba nabubashye ariko mu bisanzwe nzi ko amenyo yanjye ari amasuka ibyo ntabwo ari ibanga isoga nayiguriye kuri uwo mumama ndabona ntiwa mumama we rero ni wowe ntore bambwiye mumama ngo intore sinzi ibyo ni ibiki ngo zimwe zihamiriza ntasetse nyine kuko n'umunyarwanda iyo wavuze intore muri iki gihe ugomba kumenya icyo bavuze
na amateka yacu twabiganiriyeho ndamwantoke ndo ibyo acuruza naguze igitoki cy'ibugande mpagura n'amashaza turaganira bisanzwe ndeba ibintu byose acuruza nsanga n'ubundi n'abandi bacuruzi n'ibyo bacuruza ntabwo intore bivuze ko izo n'umuntu udasanzwe ashobora kuba ari umuntu muri kwishakira ubuzima nk'abandi ariko na gurupe abamo akitwa intore nahageze ahubwo ndarangiye intore niba zihe ariko uriya mu mujye kumushorera kuko mige nawe twari turi mu iduka afite imyenda y'abagore amakanzu maremare acuruza ayo mafu yo mu Rwanda niba ari akanozo niba ari ibiki byinshi cyane bya bindi bakoramo umusururu ubufu bw'ingano bw'akanyobwa ibintu nk'ibyo ngibyo amasamake ni byinshi mbese ibyo muzi bacuruza hano aha ngaha aya masitore y'abanyafurika ari hano isitore yitwa Umoja nahageze igihe mba kumbabwire nahageze ndamwantuye wa mubyeyi bambwiye kuri intore ariko ni amateka yacu ibyo niba uri intore ni akazi kawe twaganiriye mbese ariko ndagiye mu iduka nsanga acuruza n'ubundi ibyo abandi bose bacuruza kuba ari iki nta wigeze akomoza ku bandi ubwo hari impamvu y'ayo makuru ikibazo ni bwa buyobozi bwa FPR kuko amafu bacuruza avuye mu Rwanda ibyo kurya bacuruza avuye mu Rwanda biteza imbere abanyarwanda noneho reba niba abantu bagiye gutangira kwikanga kuba barya ibyo byo kurya kubera ko duceka ko ari uburozi naho mubyo namwe rwose uramenye ntunshyiremo uburozi ntunshyiremo twatuze nireka reka reka ariko uko namubonye muzima bwo muri Amerika jewe niba riri intore izo ntore zizajye kumuhahira ariko ibyo nabonye acuruza mwese murabicuruza bizagenda bite tuzafata uwo mwanzuro aho ni ahanyu ndababaye ni ahanyu tuzareke kugura muri ayo maduka tuzabigenze dute nawe nifuza ko umuntu wampaye amakuru jyewe nta kimenyetso cy'ubutore namubonyeho ahubwo azampa amakuru ahagije nshatse kumwereka ko kuri Umoja store nayigezeho na nyir'ubwite nahamusanze ni umubyeyi wirabura ucuruza nk'uko abandi bacuruza nk'aya maduka yanyu mwese mufite aya masitore acuruza ibyo kurya mufite hano ikibazo rero gihari ni ikihe iyo umbwiye ariko ntumwe ibimenyetso kumbwira ko umuntu ari gucuruza gusa nshobora kubifata mu bundi buryo se bwaba ari inzira bwo kumufungira ibyasharabye ese nta yandi makuru wari umufite bitari ibyo kuko intore zibayeho mu buzima nk'ubwo tubayeho twirirwa duseka dusangira nabo buri munsi ibikorwa by'umwihariko nibyo mba nkeneye reka rero ngende kuri uyu muvandimwe igitekerezo yarampaye cy'uko abantu bahuruye Frank kuri Frank mpafite byinshi usibye ko nicegekeye ariko kuri Frank ho mpafite byinshi naracegetse ariko kuri Frank ho ni umuntu wari ufite misiyo ni umuntu wari ufite misiyo Frank usibye ko abantu bamwe batatekereje impamvu ariko je Frank naramugurutse kandi nanga kwirwa mvugana nawe ko sinshaka umuntu nkerereza iyo maze kubona ikimenyetso wabirangiye iyo maze kubona ikimenyetso biba birangiye ntabwo mba nshaka cyangwa ushidikanyije biba birangiye ntabwo mba nshaka rero ibintu bintwara umwanya ngo nkomeze nk'umwanya ngo ngire gute Frank Misiyo ye yari yo gufunguza umuhungu witwa Peter wahoze muri FDR akayivamo akajya muri FRN ndetse uwo muhungu akirukanwa muri FRN Wilson ari we mwirukanye muri 2018 n'upapuro musezere uriya Peter agahungira i Bujumbura agafatirwa yitwa umwe FRN ariko atari we Peter rero yaje gufungwa afunganwa n'umuntu kwa padiri ku isi n'ijuru batweretse witwaga Rutabayiro ngo mukaratika ariko yari maneko telefone yo navuganagiragaho na Peter yari ya Rutabayiro niko rero bafashe abantu impunzi bazivanga na Peter ejo bundi mwumvise mbivuga mbaza leta y'u Burundi ko
impunzi ziri kurenganywa ariko Peter arimo muri misiyo ya Frank hari uko dushobora kuvuganira Peter kare kurwa ko ari umugwanyi mwiza wa FRN ahubwo FRN mwanga Peter rero akaba ari mu bantu bicishije impunzi harimo abo bakoloneli n'abo ba general mwagiye mwumva ku buryo misiyo ye yari yigeze hakaba ari amaudio menshi cyane yagiye amereza amwe mu maudio Modeli ya Peter Simbizi niba harayo n'abanyibuka ariko mfite audio nyinshi za Peter. Frank rero akaba ari umuntu wari ufite misiyo yo gusenya opposition nuko babikoraga basenya iyo mitwe y'ingabo harimo n'uwo Peter. Kanumve ko ari audio narangifite. Nari mbabwiye ngo muzabe maso mutazabera nka Dr. Urwanda Shakinyasa. Wazi ibyaha atakoze. Mujye mugira rutanga yo kudesanda mu bazo makuru abantu bo hasi n'ubugoma mwishinga makuru muhabwa n'abandi abantu hejuru muzasanga mwe muri kwirabira muri mirwaro barabeshya ko tugwije abantu b'ibisuma b'ibisambo kandi nabo bitudindiza mu mirimo tuba turimo turakora abantu barikunda babona amafaranga ubwo ati bo umuntu akora tatu benzi bakamutura amafaranga amadolari 110 amaze kuyabona yashyize mu ntoki wowe yo kugira ngo apange ibyo agomba gukora biri bugirira akamaro abatoto bari kuri furo atangwa gupanga amafaranga yo kugura umugore w'amameshi no gushinga butiki bujumbura no kugura intuze imodoka minibisi yakora taxi izayo okay iyo ni imwe mu audio za z'uyu Peter ubundi uretse ko ninjye bavuze ni nyine hari abantu benshi cyo ntabandonela li kanumve ko naba mfite indege ye iyi misiyo ndayizi ya Frank ndayizi sibye ko hari ababifashe benshi barabimenya ariko hari ababifashe nka he hari aho twari tubwiye mu mutego ariko nabivuye mu hakiri kare ni byinshi cyane nzabivugaho ugerageje kugira kubaza uti muwaye zitangwa zijya he bacaba kubaza ngo izo muwaye ziguye ni iki ubwo ugaca witwa umwanzi urakwica Nagiye i Brazzaville mu ntuze muri sensibilisation naze amafaranga ajya kuri $500 nahaye Perezida Wilson. Biri mu bintu byatumye bangirira ishyari. Ngo aka kantu gatanga $1,000 by'amadolari kasigaranye angahe. Kanze ndebe ko hari byo nabona kuri izo audio narazibitse. Mwerewe. Ngo hano nene gisi kibazo cy'umuriro. Hano kuda la journée umurebo barawukata bakongera kuwutanga mu masaha saa 10 zo ku mugoroba kandi njyewe ndi kuba muri hangari ntabwo ndabona njyewe ikintu nzi cyo nuko Jeva na Barnabe bari bapanze gukora kudeta kandi barayigerageje iranga ikimenyamenya hari abofisiye bari bari kumwe muri iyo kudeta bari bari Ibyo ndabwira rero nuko Frank amaze kugera ku mugambi we wo gutorokesha uyu nguyu uyu Peter Frank ntarongera kuboneka kandi Peter yajyanwaga i Bujumbura yavanwaga i Burundi aho yarafungiye ajyanwa mu Rwanda kuva Peter yamara kugera hariya Frank simbongera kumwumva avuga ku maradiyo None Frank ko atigeze atabariza Peter kuva Peter yava i Bujumbura ko Peter yagiye Kigali. Icyo nzi ko Frank yari yabyize neza ashyizemo makabya nkuru byose abarabyishe. Yari yabyize pe yacengeye. Ibyo rero abahakana ko atari umusirikare nakazi kabo narabibabwiye n'umusirikare ahubwo twagomba kumenya ngo n'umusirikare bwoko ki akorera nde. Ibyo rero ababisobanukiwe barabisobanukiwe akaba ari ikibazo murumva makuru ya Mireye murumva ibyo mbabwiye bya muvandimwe yashyizemo bya Frank ibi byose ni ibintu abantu usanga ahubwo bategereje ko hari umuntu uzaza kubibakorera aho kugira ngo ubwabo babyikorere kwemera umuntu araje rwose araje atuzaniye amakuru haje umuntu rwose Mwitonde cyane kuko ubuzima turimo ntabwo bworoshye. Simbizi niba umwanya utarangiye ariko hari igitekerezo cy'undi muntu ndamya ko gitaza kuba kirekire cyo
kanze ndebe mazina ese nyavuga ko ntabwo yigeze abimbira ariko yambwiye ngo nsoza komera cyane bwana makonshuti n'umuvandimwe wacu ngarutse kuganiriza no nubona iki kiganiro kigendera ku murongo ugenderaho ushobora na none kugisomera abanyarwanda umwanya wa mbere ku isi mu mabi gusa ingoma y'agatsiko kabicanye irarangiye ni iyihe nkuru ako gatsiko gasize umusozi ni hehe agatsiko gasize igihugu cy'u Rwanda njye ntunze kuvuga ko gasize u Rwanda ku mwanya wa mbere mu mabi yose ashobora kubaho nasomye ibitabo kuri Hitler mu Budage kuri Pol Pot muri Cambodge kuri Bokassa muri Central Africa kuri Amin Dada muri Uganda kuri bagashaka bo hakibo muri South Africa kuri Sateline mu Burusiya nabandi benshi ariko abo bose bapfuye nta wari washikira Kagame Paul mu bugizi bwa nabi gusa biragaragara ko amaraso y'abanyarwanda Paul Kagame yanyoye akayijuta yagezeho arenga igipimo aramuturitsa birangira anamuhitanye agatsiko yadusigiye karimo kutwica ku bwinshi ariko biragaragara ko amaraso yacu yatangiye kugahagama ku buryo nako kageze ku ndunduro agatsiko Paul Kagame yadusigiye gasize u Rwanda ku mwanya wa mbere mu mabi yose ashoboka nawe rebere kanze ndebe sibadiko okay byari byanze gufungura nawe rebere u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko k'abagizi ba nabi RPF terrorists biyambitse umwenda w'Amerika birangira isi yose ibyemeye uretse abanyarwanda bareba kuri u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko k'abagizi ba nabi kakoze genocide ebyiri mu bihugu bibiri isi rebera kandi ikabyemera ndashaka kuvuga genocide y'abanyarwanda na genocide y'abakongomani genocide y'abanyarwanda hari abakunda kuyicamo ibice bibiri yakorewe abatutsi n'iyakorewe abahutu mu by'ukuri byagaragaye ko FPR yatangiye yica abatutsi za Bugesera za Bigogwe yica abahutu ku bwinshi aho yanyuraga hose irongera yica abatutsi ku bwinshi ahasigaye bose igenda ibicira hamwe ku bwinshi na n'ubu bigikomeza u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho abanyagihugu bakorerwa ubugizi bwa nabi bwose bushoboka bagakomeza guceceka bategereje uza gukurikiraho mu kwicwa FPR iradufunga ikatwica urubozo ikadutwara umutungo wacu uko ishaka tugakomeza gukora nkaho nta cyabaye urebye twabaye nk'inka zitegereza zitonze iza gukurikiraho kujyanwa muri abattoir u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko kashoboye guhisha isi yose ko perezida w'igihugu yapfuye noneho isi yose igakomeza kwemera ko perezida ariho bityo igihugu kikaba kimaze hafi imyaka ibiri nta nzego zigaragara z'ubuyobozi ziriho nta guverinoma nta parloma nta sena hari agatsiko k'amabandi karimo kwiba kajyana mu mahanga aho kizeye ko kazarya mu mudendezo umutungo w'abanyarwanda kanyaze u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko kamenye gukora ubworozi bw'abanyemari noneho abo banyemari bamara kugwiza umutungo kugeza aho agatsiko gashaka kakabica iyo badashoboye guhunga igihugu ingero ni nyinshi cyane Rwigara Sinapol Rugiro Mirimo Nubiri Alfred ugiye gupfira muri gereza n'abandi benshi cyane u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko ka mafia kakoze planification nyayo yo gukenesha abenegihugu kugeza ubu ishyirwa mu bikorwa by'iyo planification igeze nko kuri 80% ubutaka bw'igihugu bwose bwabaye ubw'agatsiko ka FPR umunyarwanda ahinga ibyo agatsiko gashaka kandi yakweza umusaruro ukaba uw'agatsiko umunyarwanda yashinze business ubwunguko rwose ni urw'agatsiko ndetse n'igishoro kikagenderamo kugeza ubwo asubiye kwisuka
kubitsa amafaranga muri banki bivuga kuyihera FPR kuko yabikuza uko ishaka amayera akomeje kuba menshi cyane kugira ngo gahunda yo gukemesha abanyarwanda igerweho ijana ku ijana u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho gatsiko ka mafia kakoze planification yo kwica ireme ry'uburezi ubu munyarwanda urangije universite mu Rwanda ntiwamutandukanya no warangije primaire gusa Ntago aba azi no kwiyandikira ibaruwa isaba kazi ntago yamusaba kuvuga icyongereza kandi ngo aricyo agatsiko kashyize imbere igifaransa cyo ni mu gicuku tutavuze ko no kukimenya ubu bifatwa nk'icyaha u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko ka mafia gasenya amazu y'abanyarwanda ku manywa y'ihangu iyo kamaze kubasenyera bo n'abana babo bajya kwangara mu muhanda abatabishoboye bakiyahura ibyo bikorwa isi yose irebera ikicecekera nk'uko nabivuze n'abanyarwanda ubwabo bararebera bakicecekera u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho 98% ku ijana by'abategetsi ndetse n'abari ahandi hose hatangwa akazi ari abajene bo hasi y'imyaka 40 kandi bakomoka mu bwoko bumwe bw'abatutsi bafite inkomoko muri Uganda kandi bavuga icyongereza gusa lise y'abashobora guhabwa akazi yakozwe kera kugira ngo ubone akazi mu Rwanda ugomba kuba uri kuri iyo lise ibi bivuga ko kubona akazi mu Rwanda bitagombera kuba ugashoboye ahubwo ugomba kuba uri kuri lise y'abatoranyije bakivuka u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho gatsiko karanzi b'igihugu gafite itsinda ry'abicanyi bafite imyitozo ihagije mu kwica abanyarwanda bo mu Rwanda ndetse n'abari mu mahanga batanze igitekerezo cyubaka igihugu u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho gatsiko karanzi b'igihugu gafite za laboratoire zitwa ko ari z'ubuvuzi ariko mu by'ukuri zikaba zishinzwe kwica abantu bakiri bato zikabakuramo ingingo zo gukora zo kugurisha mu bafatanya muri urwo bwicanyi hano twavuga nk'ibitaro byitwa ko bivura kanseri byo muri Butaro byubatswe ku nkunga ya Fondation Clinton ndetse n'ibitaro bya gisirikare by'i Kanombe u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho gatsiko ka mafia gafite gahunda yo kwica abahanzi b'abahanga bakiri bato kubera ko ibihangano byabo haba harimo inyigisho zubaka igihugu ingero ni nyinshi Kizito Mihigo Bahati Innocent Jay Polly n'abandi u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi agatsiko ka mafia gategura amarushanwa agamije gushyira abakobwa bakiri bato mu mwuga w'uburaya mu by'ukuri ariya marushanwa bitiriye Miss Rwanda abagamije mbere ya byose gutoranya abakobwa beza bazajya bagurishwa ku bakuru b'ibihugu ndetse n'abandi bashyitsi b'imena baje gusura u Rwanda no muri gahunda bise Visit Rwanda bityo igihugu kikinjiza amafaranga binyuze muri uwo mwuga w'uburayi u Rwanda nicyo gihugu cya mbere ku isi aho agatsiko ka mafia kamaze igihe kubaka amazu y'agatangaza mu by'ukuri atazagira icyo amara uretse kuyareba gusa Kigali hasigaye hari amazu meza cyane y'amayetaje menshi kandi agiye arutana mu bwiza ariko hafi ya yose ubu nta bikorwa bikorerwamo cyane cyane mu mayetaje yo hejuru ayo mazu yubakiye ku maraso y'abanyarwanda umwanzuro abanyarwanda batangiye gucana ku maso babifashijwemo n'intwari z'igihugu binyuze ku murongo wa YouTube n'izindi mbuga nkoranyambaga muri izi ntwari na za televiziyo zikorera kuri YouTube twavugamo Isi n'Ijuru TV ya Padiri Nahimana Thomas Gisovu Kibiye TV Ikamba TV Umutware Mako Joka za Ideas Nyumva Nkumve n'izindi nyinshi hari n'intwari zidasanzwe zigaragaje mu Rwanda nka Ingabire Victoire Damange Barafinda Cyuma Hasani Rashid Karasira Emable n'abandi benshi hirya no hino abanyarwanda batangiye kwereka agatsiko ko bamenye abanzi b'igihugu abaribo byaragaragaye ko abanzi b'igihugu ari agatsiko k'abantu bake cyane bitwa ko batuyoboye kandi ahubwo bagahindukira akaba ari twe bita abanzi b'igihugu
hari abantu bakeka ko akagatsiko kagizwe n'abantu kandi mu byukuri ari abadayimoni hari abibeshya ko bashobora kugira inama akagatsiko ntawe ugira inama dayimoni uko mubagira inama ahubwo niko bagenda barushaho kutwica inzira nimwe gusa ijisho kujisho iryinyo kuryinyo urashimuta umunyarwanda nange nshimute inkotanyi y'amarere uranyica uranyicira umuvandimwe nange nkwicira umuvandimwe urica umunyarwanda nange nica inkotanyi y'amarere uransenyera nange nsenyera inkotanyi cyangwa ntwike ibiro by'akagari by'umurenge imodoka ya polisi n'ibindi muze natwe dutangire dushimute inkotanyi zitumazeho abantu n'umutungo wacu natwe dufite ingabo FDLR FLN kuki abanyarwanda tutazifasha ngo zitwirukanire inkotanyi kwica ni icyaha ariko iyo utanze dayimoni ije kukwica ukayica ni igikorwa cyo kwitabara kandi cy'ubutwari kidahanwa n'ubutabera ubwo ari bwo bwose harimo n'ubw'Imana abantu rero ntabwo byari binyoroheye ariko urumva ko ibi bitekerezo kubigumana ntabisomeye abanyarwanda ni ikibazo gikomeye cyane mba mpuze niyo mpamvu ngo umuntu umpamagara ngo tuganire rwose ubu uri kumpemukira iyo nyandikiye igitekerezo cyawe uba ubikoze neza muri makere hari igitekerezo cy'undi muvandimwe ushobora kuba nasize ariko kubera ko naniwe n'amasaha ari kunjyana reka ndekere aha ngaha tuzongera tuganire ubundi ibitekerezo byawe ndajya mbitambutsa uko byanditse niba ushaka kumpamagara umpereze igitekerezo ngo tuganire byaba byiza wicaye hasi ukabyandika ukabimpa nkabisoma uko wabimpaye murakoze mugire amahoro y'Imana ya mukunzi wanyu mako tuzongera bye na hejuru.